bakundwa b'umwami wacu Yesu Kristo, inshuti z'umusaraba, abera bo mu isi, abahawe ubugingo buhoraho, abacunguwe na Kristo, mwese ababyawe ubwa kabiri, ndabasuhuje mbifurije umugisha n'amahoro biva ku Mana, mwebwe abamenywe nayo kandi muyikunda kuko yabanje kudukunda. Mbifurije gukomerera mu buntu bw'Imana mu mbaraga z'umwuka wera, ndetse no gukomeza guhamya ukuri mwamenye kandi munabaho ubuzima bwako. Ndagira ngo rero bakundwa, uyu munsi twige isomo abantu batubajijeho cyane, isomo rigaragaza ese niki iri jambo ry'ubuhanuzi, jambo ryitwa ngo umuhanuzi, ubuhanuzi, ibi bintu abantu b'Imana bifuje ko tubiganiraho cyane kugira ngo batandukanye, ese namenya nte ubuhanuzi buva ku Mana by'ukuri, ikindi ni iki cyanyere ku muhanuzi w'ukuri koko utari uw'ibinyoma. Ibyo bintu rwose abantu b'Imana bifuje ko tubiganiraho cyane, by'umwihariko rero intama z'Imana ndagira ngo tuganire kuri iri jambo ryitwa ngo umuhanuzi ndetse n'ubuhanuzi. Ibyo bintu ko ari bibiri, umuhanuzi uvuye ku Mana cyangwa se umuhanuzi rwose uturutse ku Mana namumenya nte, ubuhanuzi buvuye ku Mana nabumenya gute? Umwami Imana aduhe kubyumva. Bavandimwe, iyo twiga tuba tugamije ibintu bitatu. Iri jambo nkunze kurisubiramo kenshi, turiga kugira ngo abakijijwe bakomeje gushinga ikirenge bakomere. Uwakijijwe iyo yumva uko twiga abashinga ikirenge agakomerera mu buntu bw'Imana, yiteguye iteka gusubiza umuntu wese umubajije impamvu z'ibyo yizera akabyatura. Hanyuma kandi tuniga ijambo ry'Imana kugira ngo niba hari utarakizwa abe yakizwa, agiriwe ubwo buntu bwo guhumurwa amaso, akaziburwa amatwi, akumva akizera, abe yakizwa. Icya gatatu twiga kugira ngo n'uwumva ariko akiyobagize nawe ye kuzagira icyo yireguza. Rero Umwami Imana adufashe kandi atugire neza. Ndagira ngo kandi twiga ijambo twumve ko ari ubutumwa bwiza tugiye kwiga. Ni ubutumwa bwiza tugiye kwiga bavandimwe. Ndagira ngo rwose no muri iri somo ubwaryo abantu bumve ko ari ubutumwa bwiza tugiye kwiga. Kuko nta jambo na rimwe rishobora kumva mu kanwa, nibyo nasengeye, ni nabyo nsengera iteka, ni nabyo nsaba Imana nyinginga, ko nta jambo na rimwe rikwiriye kumva mu kanwa nigisha ariko ritagaruka ku nyigisho y'ubuntu bw'Imana. Niba atari ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana, ndakagobwa ururimi ntaravuga ijambo na rimwe. Kuko nifuza ko mu kwiga kwacu tugomba kuba ikintu cyose twiga gihura n'ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana. Hari abantu bamwe banyandikira cyangwa se bakamvugisha ngo ariko ngo wajye utwibwirira ubutumwa bwiza iby'amadini ukabireka, ariko nkibaza niba mu byo tuba tuvuga batumva mu butumwa bwiza bikanyobera. None kuvuga umurimo w'ubuntu bw'Imana ukavuga n'uburyo amadini ukandagira hanyuma ukabigaragaza, ese ibyo ntibyereka abizera ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana? Ahubwo iyo twiga twiga icyo biri cyo n'icyo bitari cyo. Ukuboko kumwe kuba gufashe intwaro, ukundi kurimo kurubaka, niko tugomba kuba tumeze. Kuko hari ingunzu ziba zishaka gusenya ibintu turiho turubaka, hari ba Sanibarati baba bashaka kuza kudufasha kubaka ariko bagira ngo bagende batega amabuye y'ibishongi mu nyubako, noneho bizaba intandaro yo kugira ngo izahirime. Niyo mpamvu iyo twigisha cyangwa iyo twubaka ko biratubwira ngo urufatiro rwashyizweho ngo umuntu wese yirinde uko yubaka kuri urwo rufatiro. Iyo twubaka rero ukuboko kumwe kuba gufasha inkota turasa ingunzu twahuranye ibirura, ukundi kuboko gushyiraho itafari. Niyo mpamvu twiga icyo biri cyo n'icyo bitari cyo. Bakundwa, nituvuga ukuri tukavuga n'uburyo amadini cyangwa n'abandi bantu bagukandagira, zose aba ari ukugira ngo umwana w'Imana yumve uko ubwo butumwa bwiza abashe kumenya gusubiza umuntu wese. Rero ndagira ngo iri somo ubwaryo naryo rize kudufasha. Waryumva rwose
akagira ngo turi kuvuga ibindi bintu bihura n'ubuhanuzi bundi oya ntabwo tugiye kuvuga ibintu byitwa ubuhanuzi abantu bafashe iryo zina bakarishimuta bakaryiyitirira bakaryitirira ibindi bintu babamo bakavuga ngo ni ubuhanuzi ariko ugasanga ibyo bwabyo ntabwo bihura n'icyo nyiri ubuhanuzi Imana itanga ubwo buhanuzi ihamya mu byanditswe byera ugasanga barashaka gushikuza iryo jambo mu biganza bya nyiraryo bakaryitirira ibyo bo babamo bashaka kubyita ko ari bwo buhanuzi oya bavandimwe ijambo ryitwa ubuhanuzi ndetse n'ubuhanuzi naryo ubwaryo ni ijambo rishigikiwe n'ibyanditswe byera n'ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana bugaragaza icyo bita ubuhanuzi n'umuhanuzi wari we kandi ibyo tukaza kubirebera mu mboni y'iki byanditswe byera bihamya reka rero twige uko kuri duhereye ku cyanditswe kiboneka mu gutegeka kwa kabiri igice cya 18 umurongo wa 15 turaba twiga ngo namenya n'ubuhanuzi buvuye ku Mana kandi namenya n'umuhanuzi w'ukuri utumwe n'Imana gutegeka kwa kabiri gice cya 18 murongo wa 15 aranditse ngo Uwiteka Imana yawe izabagurukiriza umuhanuzi umeze nkanje ukomotse hagati muri mwe muri bene wanyu azaba ariwe mwumvira 16 bizakubera rwose nk'ibyo wasabiye Uwiteka Imana yawe kuri Horebu kuri wa musozi w'iteraniro uti sinkongere kumva ijwi ry'Uwiteka Imana yanjye cyangwa kubona uyu muriro mwinshi ntazapfa Uwiteka arambwira ati ibyo bavuze biba bivuze neza nzabahagurukiriza umuhanuzi umeze nkawe ukomotse muri bene wabo nzashyira amagambo yanjye mu kanwa ke ajya babwira ibyo mutegetse byose kandi utazumvira amagambo yanjye uwo azavuga mu izina ryanjye nzabimuhora kandi utazumvira amagambo yanjye uwo azavuga mu izina ryanjye nzabimuhora bavandimwe iri jambo ubuhanuzi cyangwa iyi mpano y'ubuhanuzi ntabwo ikwiye kubiyobera ngo abantu bicare batazi kibera muri iryo jambo ku buryo haduka umuntu akaba niwe uzi iryo yobera n'ikibikorerwamo kugira ngo akunde yifatira abantu aberekeza mu nyungu ze bwite ikintu kirakomeye bavandimwe umuntu akaza iri jambo ryitwa ubuhanuzi agashaka kurigira iyobera ngo ibintu ngo bibera mu buhanuzi ngo ni ibintu ngo utamenya ngo ni Imana ngo ibivugana n'umuntu ngo ni wububizi gusa kugira ngo ajye yabona uburyo yifatira abantu kugira ngo ibyo babwiye byose babyumve aberekeze ku nyunguzi bavandimwe ikintu cyose kiva ku Mana kije cyerekeye abantu bayo kandi byanditswe byera bikaba bigihamya siyobera abakijijwe ntago ari iyobera batabasha gusoma ngo bumve mvuza abakijijwe rwose ibyo bintu biba bibasha gusobanuka neza urebye mu byanditswe byera ukaba ugomba kubibona ntago ari nk'abimusanga abantu bafashe bimwe bakabyita amayoberane matagatifu ngo ayango ni amayobera matagatifu ubwo ashaka kugira ngo hatagira umuntu umubaza ikibazo muzi ko ibyanditswe byera mu rwa kabiri rw'Abakorinto ngira ngo niba atari rwa kabiri n'urwa mbere mbabarire aho Pawulo yavugaga ngo yahawe kumenya n'amayoberane yo mu bumana umuntu w'umwuka abasha kumenya n'amayoberane yo mu bumana nta muntu nta kintu gihishwa bakijijwe bizera bagasoma ibyanditswe byera bakabasha kugenzura byose nta kintu kibahishwa singa bimwe babaza umuntu ngo mbese umuntu wahawe umwuka wera abahwate yiyumva ate ukumva ngumva ngo ibyo bintu rero ngo ni ibintu ngo umuntu atawe nuko gusobanurira ngo ariko ngo reka nkubwire ngo iturize ngo umwuka wera nakuza muzabyumva oya ntabwo ibyo ari byo umuntu niba kubaje ngo umuntu wabatijwe umwuka wera cyangwa se wahawe umwuka wera yiyumva ate ameze ate aba yiyumva ameze ate musobanure bibiliya irabivuga Bibiliya irabivuga neza icyambere asobanukirwa ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana kandi akabwizera umuntu wahawe umwuka wera
asobanukirwa ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana akabwizera. Ibyo ngibyo ni ibintu wamusobanurira mu byanditse. Utiruva ngo iturize ngo umwuka wera nakuzamo ngo uzabyumva ngo wimbazwa menshi. Oya. Icya kabiri, umuntu wahawe umwuka wera agenda anesha kamere n'irari n'iruba ryayo. Ku buryo wasambana gatongera gusambana akabireka, uwibaga niyongere kwiba, uwagiraga amoko akagenda arobanura abantu akurikije ukuntu abona basa, uwarebaga uduce aho abantu bakomoka ibyo akabireka. Uwahawe umwuka wera arasenga ku manywa na nijoro, agasenga avuga ngo abadata, abadata. Ntabwo ayisaba ngo imuhe imyenda n'akazi n'abagabo n'abana na promosiyo mu kazi, ahubwo yinginga data gusa kugira ngo amuhe gukomeza kwiyumva nk'umushyitsi n'umwimukira inaha, kugira ngo arusheho kuberaho Imana. Mbese akomeza gusenga akumva umutima wakumbuye ijuru nk'ababana bo mu Bugande, agahora aririmba ngo yaba mfite amababa nk'ay'abamarayika mbangurutse nkagerayo nka Siyoni iteka. Ibyo bavandimwe, ntabwo umwuka wera ntabwo ari ikintu ugomba kwereka umuntu nk'aho ari ikintu kiyobera ngo uvuge ngo umva ngo nakugeraho ngo nibyo uzabwumva, ngo nibwo uzabyumva, ngo uko niyumva ngo sinabona uko mbisobanura. Oya, ibyo ni ibindi, ni amarangamutima yawe, ni ubushagarira bwagufashe wibwira ko wahawe umwuka wera. Ibyo ntawe bihuriye niba udashobora kujya mu byanditswe ngo usobanure ubuzima ubamo, ibyakubayeho mu buryo buri clear, ku buryo umuntu abibona kuko akabona biratomoye kandi n'imbuto zawe zikabigaragaza. Wibeshya rwose, nta mwuka wera uzi nturakamumenya. Imana rero bavandimwe idufashe, dukwiye kujya duhambura ibinyoma biba mu madini abantu bihimbiye, bakavuga ngo niwikubita hasi ugatigita intebe ukayivuna cyangwa se ukayimena ukitura nka hariya hafi nk'ufashwe n'urufuzi, igitenge kikajya kukuvaho, abantu bakirukanka baza kugushyiraho igitenge, ibipesi by'ishati bigafunguka hafi no gucika, ngo ubwo ngo aho ngaho ngo niho wuzuye umwuka wera, ngo niho wahawe umwuka wera. Dukwiye kujya duhambura ibi binyoma byose biza bigatwikira ukuri nubwo bitabishobora. Nabonye umunyamakuru ugira ikiganiro cyitwa ngo kukarubanda. Nibyo rwose avuga izo nkuru akazikira kukarubanda, abantu bakamenya uko kuri mu bigendanye n'iyo domaine arimo no mu ijambo ry'Imana. Abigisha bigisha ukuri, dukwiriye gushyira ukuri kw'ibyanditswe byera ku karubanda, ku buryo dutamaza ibinyoma by'abitwikira inyungu zabo barangiza bakabibeshyera ku mwuka wera cyangwa se bakabibeshyera ku kuri, kugira ngo abana b'Imana babibona barusheho gushinga ikirenge batinyuke bahamye, kandi n'utarukijijwe ubibona abona uko kuri kugiye gukarubanda kuri mu byanditswe byera kutihisha, ahitemo yizere akire, kandi n'ubibona kwiyobagiza atazagira icyo yireguza. Ibyanditswe byera si ibintu by'amayobera. Imana idufashe bavandimwe, ntabwo ari ibyahishwe ahubwo ni ibyahishuwe. Ntabwo ari bimwe abadive usanga bavuga ngo igitabo ngo kibyahishuwe ngo ni ibintu by'ibanga ngo ni ibintu ngo harimo intambara ikomeye ngo utamenya ngo n'ubwiru ngo Daniyeli ngo nibyahishuwe ngo si ikintu ngo umuntu wese yapfa kumva. Oya, Imana ibizi ko ari ibintu byahishwe bitazahishuka, ntiyari kubyita ibyahishuwe, kuko ibyahishwe ni iby'Uwiteka, ariko ibyahishuwe ni ibyacu yarabiduhaye ngo tubimenye. Rero ni ibyanditswe abizera bicara bakiga bakabyumva bakabisobanukirwa. Ntabwo ari umuntu uzaza ngo mvuye kuzimu ngo mvuye ngo mwiyerekwa ahantu ngo ninjye wasobanukiwe ngo iki cyanditswe ngo ninjye wamenye ibi bintu ngo bivugwa mu byahishuwe. Oya bavandimwe, ibyo bintu mujye mubitera umugongo. Ibyanditswe byera birasobanutse. Twize the attributes of scriptures, twizemo akantu kitwa the clarity of scriptures, uburyo ibyanditswe byera n'umukecuru utarize materineri abasha kubyigishwa akabisobanukirwa dogiteri atarabimenya. Kubera iki? Kuko ntabwo ikibazo cyabyo ari uko bigoye kumvikana cyangwa se ari uko umwami Imana yabihanitse, ahubwo ni uko umwami yashimye ko umwuka wera bishurira umuntu uciye bugufi agasenga. Imana idufashe cyane. Hari n'ikindi kinyoma rero cyafashe abantu cyitwa intellect, ikinyoma cy'ubwenge bw'abantu, aho usanga umuntu ufite izina imbere yaryo hatari hakagatitire ngo docteur, maître runaka, ingénieur,
kuburyo bahita bavuga bati uyu muntu rero hari amakuru mesha atazi mu byanditswe byera kubera iyo titre adafite. Icyo nacyo ni ikinyoma tugomba gukura mu bantu. Ntabwo ibyanditswe byera umuntu abimenyeshwa na titre afite runaka. Kumenya ukuri kw'icyubuhanuzi ari cyo ni n'umuhanuzi uvuye ku mana ukamenya kumudiserina nibisaba kuba ngo ufite PhD cyangwa se ufite maîtrise cyangwa ufite licence cyangwa ufite degree runaka. Byakoze mu mwaka 2013. Ngo babonye ubushizi bw'amanga bwa Petero na Yohana. Ngo kandi bamenye ko ari abaswa batigishijwe baratangara ariko bibuka ko babanaga na Yesu. Ari abaswa mwumbe Petero na Yohana ari abaswa batigishijwe. Nuva ngo nabagabo biberaga mu nyanja gusa baroba ari byo kwa ngo yize primaire yize secondaire yize rekareka. Ariko ngo barebye ubwo bushizi bw'amanga bagateranyaho na CV yabo yuko ari abaswa izina ryabo habe no kuvuga ngo hariho PhD hariho na maître hari abe na teacher nekareka nta kintu cyari kiriho bari abantu baraho badafite CV mu by'amasomo mu byo kwiga mu byo kumenya indimi ntabyo ari umuntu uvuga rwanda urimi rwanda undi rwakavukire rwabaho yarerewe gusa ariko ngo bafite ubwo bushizi bw'amanga ngo baravuga bati ibi bintu nabaswa ariko biri ku rwego rw'abantu bakabaye ari abantu babahanga bize none abagibigishijwe ariko atariko rero turabyibutse babanagana na Yesu Imana ishimwe. None se bibiri ivuga iki? Bibiri avuga ngo ndi kumwe namwe kugeza ku mperuka y'isi niko Yesu yavuze. None se Yesu ari kumwe natwe gute ku mperuka y'isi taraza? N'uyu munsi ari kumwe natwe ari muri twe mu byanditswe byera kugira ngo wumve uburyo uri kumwe nawe nuko winjira mu byanditswe byera ukibiramo. Nibuze uburyo eponje yigeze mu mazi mera eponje itaye mu mazi ntivuga irinjira ikibiri kayanywa ubundi wajye uyikoraho ugasanga yanetereye. Niko wakijijwe yinjira mu byanditswe akabishyiramo umusaya akabishyiramo amaso n'umutima n'ubugingo bwe bikamwuzura ubundi akajya ahora yinginga Imana ngo bihindure bibuzima bwanjye noneho nuzure ngere kukuzura kwawe. Nuko wakijijwe amera. Iki ni ikinyoma rero cyaje kurwanya ukuri bavandimwe n'ubunebwe buba mu bakijijwe cyangwa se mu bantu muri rusange bari mu izina ryitwa ubukristo bakagira ubunebwe bakumva ko ibintu by'ibyanditswe byera atari ibintu umuntu agomba gushyira mu bwenge ngo yige aruhe ashyiremo agatege asoma ibyanditswe byera acukumbure donc akoresha ubwenge bwe n'igihe cye ashaka kumenya ibiri mu byanditswe byera ahubwo umuntu akumva ko azakoresha imbaraga n'ubwenge ashaka ibintu bimuzanira amafaranga yo muri iyi si bikamuzanira ibintu bibora byo muri iyi si ariko ibyanditswe byera umuntu agasanga arabishakira kanya gatoya nashobora kwicara ngo yige ibyanditswe byera ananirwe agendanwe ku mazi agaruka yongere yicaza amabuno yombi asasa amabero yige ibyanditswe ahubwo ugasanga ubwenge urabushyira mu bintu by'ubucakura bw'isi ushaka gusaba akazi ugashyiramo ubwenge tereta umukobwa uzakubera umugore ugashyiramo ubwenge bwinshi n'ubuhanga n'ubucakura. Hari n'abashyira n'ubwenge mu buryo bwo gukora ibyaha ubucakura bw'uburyo utereta umugore wabanduka ukabukoresha amagambo y'ubwenge uburyo ugira utuntu tw'ubucakura uhisha ugashyira ubwenge mu bintu by'ibyaha bibora byo mu isi ariko kuzana ubwenge mu byanditswe byera ukicara ngo wige ucukumbure ushake nibuze icyongereza ukoreshe bibiliya y'icyongereza ukoreshe igifaransa uzizanaho ushyire mu icyongereza ufate ntagatifu ucukumbure wige ubwonko bushyuhe ariko winginga umwami agusobanurira ibyanditswe. Bavandimwe, kuki abantu b'Imana bazana ubunebwe mu byanditswe byera kandi ubwenge bakabushyira mu bitungo uyu mubiri uzabora hakaduka no mu bitiriwe Imana abavuga ku butatu bwera ngo ari inyigisho ngo zaturutse ngo mu bakatolike ngo z'ubupapa ariko ugasanga umwigisha ntafite ubushobozi bwo guhaguruka ngo asobanurire abantu uburyo no gukizwa ubwabwo ubwabyo bitashoboka hatabayeho ubutatu bwera butatu bwera ubwabyo ko bukontribuwa mu gukiza umuntu agakizwa habayeho ubwo butatu bwera uwo murimo w'ubutatu bwera ko ari utera umuntu gukizwa ibyo ntubashe kubisobanura. Umuntu agasimbukira hejuru ngo ngewe nabakijwe ngo nizeye ubuntu bw'Imana ngo ariko amategeko ngo ndayanga ngo ntakindeba ngo sinyakunda hari uwo numvise ari kuvuga ngo ngewe amategeko y'Imana ngo sinyemera ngo birango byari amategeko y'abantu ngo sinyakunda ngo simba ndashaka no kuyareba. Ariko naramubajije se ubwo warakijwe muvandimwe tubwo waba uri umupagani kuko
nibi byanditswe byera mu Baroma 7 bisobanura uburyo Paulo wakijijwe n'ubuntu kugo kwizera asobanura uburyo yishimira amategeko y'Imana mu mutima we. Wowe uvuze te ko wakijijwe ngo nubwo buntu ariko ngo ukaba wanga amategeko y'Imana n'uburyarya. Bibiliya katubwira ko umwigisha akwiriye kuba afite ubwo bushobozi bwo gutsinda abamugisha impaka no gucecekesha abazana inyigisho ziyobya n'abashaka kugoreka ukuri kw'ibyanditswe byera. So rero bakundwa, ndagira ngo tugaruke kuri iri somo ryitwa ngo namenya gute umuhanuzi. Ibi byose babikubiye mu cyo dukwiriye kuzibakanwa. Kuzibakanwa abantu bashaka kwitirira ijambo ry'Imana icyo ritavuze no gukandagira ibyanditswe byera bashaka gushyira intonga ku byanditswe byera ariko nibikunda. Umuhanuzi by'ubwabyo iri jambo ngo umuhanuzi cyangwa se n'ubuhanuzi byose ni Imana ubwayo igomba kutwereka icyo bivuze. Ndagira ngo hano tubanze turebe uburyo byose bitangirira muri Kristo bikanasorezwa muri we. Turebe neza mu byanditswe byera tubona uburyo Kristo aza mu isi yari afite ofise zitandukanye agomba gukoresha cyangwa se agomba gukorera mariko zose ziri mu bitugu bye, akaba yaragiye akabisigira n'intumwa zera ze. Ariko muri izo ofise Yesu yagombaga gukoreramo cyangwa se muri ibyo bintu muri iyo mirimo yose yari muri ku bitugu nk'uko avugwa, iyo mirimo yose yari muri ku bitugu yagombaga gukoreramo, umurimo wa mbere cyangwa se ofise ya mbere yagombaga gukoreramo ni ofise yitwa ko yari umuhanuzi. Yesu yari umuhanuzi muri ministeri Yesu yagombaga kuba afite ku bitugu bye akora uyu murimo. Iyi ministeri yitwa ubuhanuzi niwe yari itegereje. Twabisomye tubona mu gutegeka kwa kabiri Imana yari yarasezeranyije yuko hazaza undi muhanuzi nyuma yuko Mose agiye, yuko hazaza undi muhanuzi umeze nkawe ari kuruta Mose. Kuko niko bibiri tubwira ngo uwo muhanuzi azaza, kandi Imana iravuga ngo utazamwumvira ngo Uwiteka Imana azabimuhora. Utazamwumvira Uwiteka Imana azabimuhora. Kuko bagize ubwoba umunsi yari amanukiye ku musozi aje kuvugana nabo, bagize ubwoba bahinda umushyitsi bavuze induru bati rwose Uwiteka ntabwo iki kintu tugishaka ko cyazongera. Ati sawa rero ubambwirire ko nzihagurukiriza umuhanuzi umeze nkawe, ariko noneho nzashyira ubushake bwanjye muri we n'imvugo yanjye muri we niwe uzavuga ibyo nshaka byose. Ariko ubabwire ko utazamwumvira azarimburwa mu bwoko bwe. Uyu rero uruta Mose yaraje gukwa Abaheburayo 3 bavuga muri 5 Abaheburayo 3:5 aravuga ngo kandi koko Mose yakiranukaga mu nzu yayo hose nk'umugaragu, ngo yari nk'umugaragu, ngo ariko Kristo akiranuka nk'umwana utwari inzu yayo. Mu yandi magambo Kristo we ni nyirinzu, ariko Mose yari umugaragu ukora muri iyo nzu. Urumva uburyo Kristo aruta Mose rero. Mu yandi magambo rero iyi nzu ni itorero. Mose rero yakoze umurimo we, ariko nyuma Imana ikaba yaragombaga guhagurutsa Kristo akaza ari we torero, ari we mutwe waryo, akaba ari nawe nyiri torero. Bakundwa, murabona ko uyu muhanuzi yari ategerejwe kugira ngo azaze avuge iby'Imana ishaka byose nk'uko Imana yari yarabihanuye mu kanwa k'umuhanuzi Mose mu gutegeka 18. So rero ndagira ngo dusobanurire ijambo ryitwa umuhanuzi, turebe igisobanuro kiri ijambo umuhanuzi. Ndarisobanura mu buryo bubiri. Cya mbere, umuhanuzi ni umuntu uvuga ibizaba bitari byaba, nk'uko twavuga nko muri Yesaya 9. Yesaya 9 iravuga ngo ngo dore duhawe umwana w'umuhungu azitwa igitangaza, umujyanama. Ibi ngibi uyu muhanuzi Yesaya ari kubivuga bitaraba. Umuhanuzi rero ni umuntu uvuga ibintu bitaraba, nk'uko na Mose nawe ahanuye iki kintu kitaraba, akavuga ngo Uwiteka Imana iravuze ngo izabahagurukiriza umuhanuzi umeze nkanjye mu bwoko bwanyu muzamwumve, abivuze bitaraba. Na Yesaya anavuze ngo duhawe umwana w'umuhungu, abivuze bitaraba. Umuhanuzi rero icya mbere cy'igisobanuro cy'ijambo gitwa umuhanuzi ni umuntu uvuga ibintu bitari byabo, ariko bikazagira gute? Bikazaba nk'uko yabivuze hatagabanyutseho ina a, bikazaba hatavuyeho na kadomo, bikazaba nk'uko yabihanuye. Aha rero niho nabubu ngubu babeshya nyine agafatira aha ngaha nyine akabayihishe mwaha
ati Imana irambwiye ngo iguhaye visa, Imana irambwiye ngo iguhaye inzu. Ntacyo mpfa nibyo, ariko ndagira ngo nze kuza gusobanura mbereke aho nyine Satani apiratira ijambo akarishimuta akariha abatari beneryo, kugira ngo abone uko yoreka abagenda bahunga bashaka guhunga abagenda bayobye ariko bakiri impumyi batabona. Abayobesheje ubucakura yashyize mu kanwa k'abakorera inda zabo bahindura ijambo ry'Imana isoninye bagapirata n'ijambo ry'ubuhanuzi. Hanyuma rero icya kabiri nari maze kuvuga ko umuhanuzi ni umuntu uvuga ibizaba bitari byaba, Yesaya 9 ndetse nawe mu gutegeka twari tuvuze n'ahandi heshe. Kabiri ni umuntu wigisha iby'Imana yavuze amenyekanisha ubushake bw'Imana. Reka ahangaha twasobanure neza ubushake bw'Imana bwa mbere. Iyo tuvuze ngo ubushake bw'Imana bwa mbere ni iki? Imana ntishaka ko uyica, Imana ntishaka kusambana, Imana ntishaka kugira urugomo, Imana ntishaka kugira urwango. Ibyo ibyanditswe byera birabigaragaza. Ubuhanuzi rero buri mu Bibiliya ivuze nanone igice cya kabiri gisobanura umuhanuzi umuntu uvuga ubushake bw'Imana, umuntu uvuga akanigisha iby'Imana yamenyekanishije akabivuga uko Imana yabishatse nuko ibyifuza, haba mu gihe cyashize uko yabishakaga, haba muri iki gihe, haba no mu gihe kizaza uko ibishaka. Umuntu rero we interpret ibyo byanditswe akabivuga mu kuri nkuko Imana ibishaka, uwo nawe ni umuhanuzi. Aha niho urwa mbere rw'Abatesalonike 5:20 avuga ngo ntimugahinyure ibihanurwa ngo ahubwo mugerageze byose mugundire ibyiza. Nukureba k'uwo muntu ari kuvuga ibihura n'ubushake bw'Imana, tubibonera mu byanditswe byera. Aha niho ijambo ry'Imana rivuga mu rwa kabiri rwa Petero igice cya 2:20 ngo ariko ngo mubanze kumenya yuko ari nta buhanuzi bwo mu byanditswe bubasha gusobanura uko umuntu yishakiye. Nta buhanuzi bwo mu byanditswe, aha bishatse kuvuga iki? Bishatse bako n'ibyanditswe byera ubwabyo ni ubuhanuzi. Umuntu rero uhagurutse akigisha ibyanditswe byera, uyu nawe aba ari umuhanuzi. Uyu ni nawe muhanuzi biri tubwira n'ubundi mu rwa mbere rw'Abakorinto 14:3 ngo ari kuhanura we abwira abantu ibyo kubunga n'ibyo kubahugura n'ibyo kubahumuriza. Ubwo ni ukuvuga iki? Aba yinjiye mu byanditswe byera akareba ijambo ryo kubahugura, akareba ijambo ryo kubahumuriza. Ntimutinye, nimukuka umutima, nimuhumure, nimwihagararire gusa. Ibyo ni ibyanditswe byera, hari ibyo nibwira kubagirira, ibyo ni ibyanditswe byera. Ntutinye, ndi kumwe nawe, ibyo ni ibyanditswe byera. Umuhanuzi rero abasha kubwira abantu ibibungura, ibibakomeza, ibibahugura, aho ni mu byanditswe byera. Uyu nawe aba ari umuhanuzi. Ibi rero bifata umwigisha uhaguruka kwigisha ibyanditswe byera mu kuri, uyu aba ari umuhanuzi. Aha rero ibyanditswe byera birahari. Iyo umuntu abifasha akabisobanura uko bihura n'ukuri aba arimo ahanura. Hanyuma rero uyu Kristo Bibiliya ivuga ko yari ategerejwe akaba yari umuhanuzi nk'uko ibyanditswe byera byamuvugaga mbere ataraza, kandi turaza kubona ko iyi mirimo ibiri isobanura umuhanuzi, kwaba kuvuga ibizaba bikaba nk'uko yabivuze, kwaba no kuvuga ubushake bw'Imana, byose turaza gusanga byose byari biri muri we, bikubiye muri we. Icyo Bibiliya ikaba aricyo imwitira ko ari umuhanuzi. Tuze turebe rero iri jambo risohora, Imana ivuga ko izagurutse umuhanuzi, turebe iri jambo risohora. Ibyakozwe n'intumwa 3:16 kandi uyu aba ni Petero na Yohana bari kuvuga ubwo wa muntu yari amaze gukira, ngo kandi uyu uwo mureba kandi muzi kuko yizeye izina ry'uwo niryo rimuhaye imbaraga, kandi kwizera hawe n'uwo niko kumukirije rwose imbere yanyu mwese. Nuko mwihane muhindukire, ubwo ni 19, ibyaha byanyu bihanagurwe ngo iminsi yo guhemburwa ibone ukwiza ituruka ku Mwami Imana. 20 itume Yesu ari we watoranirijwe kera. Abyumvishe ngo itume Imana, Umwami Imana itume Yesu ari we Kristo wabatoranirijwe kera. Uw'ijuru rikwiriye kwakira kugeza ibihe ibintu byose bizongera gutunganirizwa, nk'uko Imana yavugiye mu kanwa k'abahanuzi bera bayo bose uherekera kose.
makumyabiri na kabiri Mose yaravuze ati umwami Imana izabahagurukiriza umuhanuzi muri bene wanyu umeze nkanje nuko muzamwumvire mu buryo azababwira byose mu byo azababwira byose mwumve 23 nuko rero umuntu wese utazumvira uwo muhanuzi azarimburwa mu bantu uko niko Imana yavuze umuntu wese utazumvira uwo muhanuzi azarimburwa mu bantu mwumve bavandimwe uyu muhanuzi Imana yavuzeho kwazaza ariko yanamuvuze ko utazumva ibyazavuga azarimburwa mu bantu mbese utazemera umurimo w'ubuntu bw'Imana wakoretse muri uyu Kristo uzaza ari umuhanuzi uruta Mose uwo azarimburwa mu bantu reka turebere no uyu muhanuzi Kristo Bibiliya itubwira ko yasohoje bya bindi bibiri uko ari uko twabibonye kuvuga iby'Imana ishaka akanigisha iby'Imana ishaka kandi nanone akanavuga ibizaba bitari byabo turebe ko ibyo bintu uko ari bibiri byabaye muri we Kristo kuko yari umuhanuzi w'abantu n'Imana cyangwa se yari umuhuza w'abantu n'Imana uyu Kristo yagombaga kuza akatubwira uw'Imana iriyo n'ubushake bwayo nuko Imana ishaka ko dukizwa ibyo niwe wagombaga kubitubwira kuko yari umuhuza w'abantu n'Imana ibi rero bibiri ikatubwira muri Matayo 11:27 ngo byose nabihawe na data kandi nta wuzi umwana w'Imana keretse se kandi nta wuzi se keretse umwana w'Imana n'umuntu wese w'umwana ashatse kuyimenyesha n'umuntu wese uwo mwana ashatse kuyimenyesha ngo nta wuzi umwana w'Imana keretse se kandi nta wuzi se keretse umwana w'Imana n'umuntu wese uwo mwana ashatse kuyimenyesha yaje rero ari umuhuza wacu n'Imana niwe wenyine utwereka Imana akayidusobanura tukayumva akatwereka ubushake bwayo akanatwereka uburyo ishaka ko dukizwamo kandi amaze kutubwira ubushake bw'Imana nanone yagombaga no kutubwira nibizaba iby'Imana iteganya gukora nabyo akabitubwira bitaraba mwumve rero abaheburayo rimwe umurongo wa mbere ngo kera Imana yavuganiye na basekuruza na basogokuruza mu kanwa k'abahanuzi mu bihe byinshi no mu buryo bwinshi ngo naho muri iyi minsi y'imperuka yavuganiye natwe mu kanwa k'umwana wayo uwo yashyiriyeho kuba umuragwa wa byose ariwe yaremesheje isi yavuganiye natwe mu kanwa k'umwana wayo Kristo yavugaga ikintu cyose ari uko agihawe na data ikintu cyose Kristo yavugaga yabaga agihawe n'Imana kukivuga yavugaga ibyo yabonye kuri data n'ibyo yumvanye data n'ibyo gusa yavugaga niko Yohana 8:38 yavuga ngo njyeho ibyo nabonanye data n'ibyo mvuga ngo kandi namwe byo mwumvanye so n'ibyo mukora ni nabyo muvuga ubwo yavugaga abantu nawe akivuga rero we yavugaga icyo yumvanye data icyo yabonye kuri data icyo abwiwe na data nicyo yavugaga gusa kandi nta cyaha kimurimo si nka ba Mose babaga bifitemo ibyaha mu mitima yabo cyangwa se bifitemo ibyaha muri kamere yabo Kristo rero yarazi Imana mu kuri kandi akaba yari yuzuye umwuzuro wose wo kuvuga ubushake bw'Imana mu kuri nk'uko Imana ishaka ikanezera niko yahamije muri Luka ngo umwuka w'Uwiteka Imana ari muri nje ngo nicyo cyatumye nsigira kugira ngo mbwirize abakene ubutumwa bwiza ngo yanumye kumenyesha imbohe yuko zibohorwa n'impumyi ko zihumuka no kubohora ibisenzegere no kumenyesha abantu iby'umwaka umwami Imana agireme imbabazi yavugaga ariho umwuka w'Imana bisigiwe avuga iby'Imana yamutumye byose uko Imana ishaka akaba ariko abivuga rero ni umuhanuzi kuko hano arimo gukora akanavuga iby'Imana ishaka mu kuri kwabyo ni umuhanuzi kuko ari no kuvuga ibizaba kandi nanone bitari byabo icyambere muzi ko Yesu yavuze ku rupfu rwe kandi aruvuga rutari rwabo muzi ko Yesu yavuze kuzamugambanira akamuvuga akanamubwira ati Yuda uzangambana akabivuga ati uwo duhurize ukuboko mumbe akabivuga uzi ko yabwiye Petero ngo inkoko itarabikura nyihakane ibyo akabivuga bitari bya kandi bikaba nk'uko yabivuze
So Bibiliya tubwira muri Yohana 2:25 ngo ntiyagombaga kubwira ibi by'abantu ngo kuko ubwe yarazi ibibarimo. Yavugaga ibiri mu mitima y'abantu akabimenya. Yavuze iby'imeruka muri Mateyo 24 avuga bazaza avuga uburyo imeruka izaba muri 24 Matayo. Yavuze uburyo Yerusalemu izasenyo. Yavuze ibintu byose. Intambara ni muwazi ntambara ibi byose turi kuvuga uyu munsi yarabivuze. Yavuze iby'imeruka yarabivuze. Yavuze uburyo abantu bazanga kwizera ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana bazarimbuka. Kandi ko bitazabura ko bubwirirwa mu mahanga yose kugira ngo bibabere ikimenyetso. Ibyo yarabivuze. Bavandimwe n'abahanuzi ba mbere barimo ba Yesaya na ba Yeremiya ngo bajyaga bahanura ibizaba ngo babibwirijwe n'umwuka wa Kristo wari ubarimo. Niyo mpamvu na nyuma yuko Kristo agiye mu ijuru ni n'umwe ubwazo arimo nka Pawulo bakomeje kuvuga ibyo bahawe n'umwami Imana kumenya. Niko Pawulo avuga ngo ibyo nahawe n'umwami Imana kumenya. Noneho tukaza kubona na babandi babayeho mu isezerano rya mbere barimo Yeremiya, Yesaya, abo ngo nibo bavugaga bayobowe ngo n'umwuka wa Kristo wari ubarimo. Ni ku rwa mbere rwa Petero 1:10 havuga ngo abahanuzi bahanuye ibyako gakiza barondora n'iby'ubuntu mwari mugiye kuzahabwa babishimikiriye ngo barondora igihe icyo ari cyo ngo n'ibimenyetso byacyo ngo byerekanwaga n'umwuka wa Kristo wari muri bo ngo byerekanwaga n'umwuka wa Kristo wari muri bo. Numve bavandimwe, ijambo ryitwa ubuhanuzi ndetse n'umuhanuzi by'ubwabyo ubushake bw'Imana byaba mu byo yakoze kera byabaye yaba mu biri kuba uyu munsi iby'ishaka ko biba uyu munsi yaba n'irizaba ubwo bushake bw'Imana nk'uko bugaragara mu byanditswe byera buboneka mu kanwa k'umuhanuzi. Uwo muhanuzi uyu munsi ubonekeramo rero ni mu kanwa ka Yesu Kristo. Kubera iki? Niwe Imana iri kuvuganira natwe mu kanwa ke nk'uko byagaragaye muri Abaheburayi igice cya mbere. Ndetse n'intumwa zera Bibiliya ikatubwira ngo nazo ubwazo ngo zavugaga ibyo zahawe n'uwo mwami kumenya. Noneho Bibiliya ikagaragaza ko na ba Yeremiya na ba Yesaya ngo abo nabo byabo ibyo bahanuraga ngo babiyanuraga babiheshejwe n'umwuka wa Kristo wari muri bo. Noneho mumbwire umuntu uyu munsi wavuga ngo ni umuhanuzi ngo ari gutoranya abantu hariya ngo abajyanyiwe mu rugo cyangwa se ngo abajyanye mu rusengero rwe ngo ari kubasengera, ariko wamubaza umurimo w'ubuntu bw'Imana ukumva ntabwo awuzi. Umuntu utazi Kristo ari kubahanurira iki? Muhunga ikirura bavandimwe, mujye mwumva ibyanditswe byera, mumenye abababeshya, mumenye n'ababazanira kurimbuka kw'iteka. Ndagira ngo nirukanke negera ku musozo. Yesu uwo nguwo we kanwa k'Imana, uwo we muhanuzi bibiri yivuga, uwo wenyine tugenzuriramo kwibihanurwa rukuri, uwo wahanuye ibizaba bitari byabo mukuri kwabyo kandi uko bivuze akaba ariko biba, uwo kandi wavuze ubushake bw'Imana mukuri kwabwo mukuzura kwabwo Imana ikanezerwa, uwo yari yaravuze ngo muzamwumvire n'inuma yavuze arimo abatizwa. Inuma ivugira mu ijuru. Abantu bahakana ngo ubutatu bwera ngo ni inyigisho ngo z'ubupapa nako nongere ngasubiremo. Gasanga none se Yesu abatizwa hagaragaye ubutatu bwera. Umwana w'Imana avuye muri Yorodani. Inuma ngo mu buryo bw'umwuka wera nayiramanuka mu ishusho, umwuka wera amanuka mu ishusho y'inuma. Ni inuma ngo ni ijwi rya Data rivugira mu ijuru. Humvikanye ijwi ya Data mu ijuru rivuga ngo nguye umwana wanjye nkunda nkamwishimira. Habonetse mwuka wera amanutse mu ishusho y'inuma, habonetse n'umwana w'Imana nawe uri kuva muri Yorodani amaze kubatizwa. Nese ubwo uravuga ute ku butatu bwera ari iby'ubupapa? Dukwiriye kuba dufite bavandimwe ibyo dusubiza abigira indyarya n'abigisha bononekaye mu bwenge bwabo. Ndagira ngo rero bavandimwe mwumve uyu Yesu icyo yavugaga ni iki. Abari bo dusoreze. Yavuze iki? Yaravuze ngo umurimo w'Imana ni umwe, nuko abantu bizera uwo Imana yatumye. Girye ijambo ririmo kuzura kose Imana ishaka. Bamubaje ngo dukore iki? Ngo dukorere Imana. Dukore ibyitwa gukorera Imana. Tube turi mu mirimo y'Imana.
tube turi mu byitwa gukorera Imana arabwira ngo ni kimwe nuko mwizera uwo yatumye ngirye ijambo ririmo kuzura kose Imana ishaka ari naryo yasubije abari mwisi ari naryo jambo yabwira umuntu wese wibaza ngo nkore iki ngo nkorere Imana izere uwo yatumye kwizera uwo Imana yatumye full stop agashyiraho akadomo ibi rero bavandimwe tubibwira abantu ngo bave mu byo bahirimbanira ngo barimo barakora imirimo y'Imana ngo barimo barakorera Imana ngo barimo barakorera ijuru ngo bari ku murimo w'Imana ariko wamureba wamubaza umurimo w'ubuntu bw'Imana ukumva nta wose wamubaza ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana ati ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana ukumva nta byazi wamubaza urupfu rwa Yesu ukumva ntiyasobanura icyo ruvuze ku buzima bwe wamubaza gutsindishirizwa ukumva ntiyabisobanura ariko ngo ari gukorera Imana nagahinda pe muve muri ibyo bidafite icyo byabagezaho umurimo w'Imana numwe nuko mwizera uwo yatumye uwanga kwijuru ridakorerwa ngo yemere kwizera uwo Kristo Imana yatumye azarimbuka yizize ko Bibiliya yavuze ko uzanga kumvira uwo muhanuzi azarimbuka agakurwa mu bwoko bwe uwanga kumwumvira na nukurimbuka kwiteka nisho gihano kimukwiriye kandi hari igihe abantu bumvira ijambo ngo kumvira ngo mumwumvire bakagira ngo nukujya kumvira amategeko ye ntago ari cyo kibanza dore ko abantu bononekaye mu bwenge kuko kutumva umurimo w'ubuntu bw'Imana ijambo riraba ngo nimunkunda muzitondera amategeko yanjye ngo unkunda aranyumvira agahita yumva ko kumvira Kristo ari uguhita kujya kubahiriza ya mategeko wayubahiriza utaramwizera dori cyambere nukwizera ko ari we mucunguzi Imana yatanze kabiri nukwizera ko ari we muhuza uhuza Imana n'abantu ibyo twabyizera tukabarwaho kwera kwe tukaba turakijijwe ese wizeye uyu Kristo cyo kuko ariko yizerwa nguwo Kristo muhanuzi w'Uwiteka uwo buhanuzi bwavuze akaza ari umuhanuzi w'ibyo twizera tukabyatura umuntu wese uvuga ko ari umuhanuzi akaba ataramenye uyu Kristo ngo amwizere uko yizerwa ababizi ko yiyunze n'Imana muri Kristo ko yabariwe ibyaha bye kandi ko yakuweho urupfu rw'iteka ko yatsindishirijwe ko ari uwera n'umuziranenge mu maso y'Imana umuntu utemera umurimo w'ubuntu bw'Imana agahaguruka ngo ari kuguhanurira hunga uwo muhanuzi kuko biratubwira ngo wakwiriye gupfa kuko abavuga ngo Imana iravuze ariko itavuze abavuga n'ibitazaba kuko bavuga ibyo kuragura kandi biravuga ngo nuvuga ibyo kuragura akavuga wenda ngo iravuze abyitiriye izindi Imana ariko abeshya ngo nabakwiriye gupfa babahanuzi bose birirwa babahanurira ariko ukagutamuganiriza umurimo w'ubuntu bw'Imana ngo umbe yarizeye ubuntu bw'Imana ngo wamubaza ngo si umunyabuntu ati nge sindi umunyabuntu nibyo by'ubuntu simbizi kandi ngo ni umuhanuzi uwakwiriye gupfa niko birivuga ariko ni mu buryo bw'umwuka apfuye ahagaze ni intumbi bavandimwe nimuve muri ibyo Imana yarahanuye ivuga ko azaza Kristo araza ubuhanuzi bwose Imana ishaka ibucisha mu kanwa ke avuga ibizaba n'ibitaraba avuga n'ibyabaye avuga n'ibiriho none n'ibizaba ubu tugenda dukurikirana kantu ku kandi uko yabivuze nta na kimwe kivuye hanyuma izo mpano uyu munsi uburyo ziri gukorera muri izo mbago z'ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana umuntu wese wizeye Kristo icyahanura cyose ni igihura no gukomeza abantu kubahumuriza kubahugura byose bihura na bya byanditswe byera Imana iguhe kumva ubu butumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana aba ariyo ntambwe ya mbere utera yo guhumuka ukamenya uwa Kristo ukamwizera uko yizerwa ugakurwaho urupfu rw'iteka hanyuma utangire kwigisha ukuri uhugura abantu ubakomeze mu byo kwizera ubiringiza ibyo bakwiriye kwiringira biboneka mu byanditswe byera ari byo yuko Kristo yapfuye kandi akaba atazongera gupfa bwa kabiri ahubwo akaba azagaruka azaniye abamwizera abazaniye agakiza ariko kubambura uyu mubiri upfa akabaha kubana nawe bakerekananwa nawe bari mu bwiza cyubahiro niko zo no guhimbazwa n'ibi by'umwami ngubwo ubuhanuzi bibiri ivuga ibindi n'ibinyoma by'abantu mu bitera umugongo.